Ni karibu cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe nanjye Natasha Kiza nk'ibisanzwe abo duhorana gatanu kuri gatanu mbashimira cyane kuba mugize uyu muryango. Niba uri mushyashya rero kuri iyi channel tubagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke. Ntugende utabaye umwe mu bantu badukurikirana. Uyu munsi rero ndagira ngo mbanze nshimire cyane abantu basabye iyi video, ni benshi cyane, comments zirenga ijanana, musaba yuko mbagezaho imitoma mu by'ukuri Imitoma nayikoreye ubushakashatsi, imitoma n'abajije abakobwa benshi cyane baza kumbwira yuko mu by'ukuri umusore ababwiye amagambo nk'aya ngaya nta kabuza ijana ku ijana bagumana nawe. Baje kwibanda cyane ku mutoma wa gatandatu ndetse n'umutoma wa cyenda n'uwa cumi. Usanga akenshi iyo ubivuze usanga bishimye kandi bumva yuko koko bakunzwe. Kubwira umukunzi wawe amagambo meza y'urukundo ni ikintu cyiza cyane, nawe ubwe abategereje yuko uvuga. Iyo utabivuze rero ni hahandi wumva yuko umukobwa atangiye kumva yuko adakunzwe cyangwa se nta rukundo ufite muri wowe. Ariko wifashishije iyi mitoma ngiye kuguhereza mu by'ukuri yagufasha cyane. Nk'abatsindiye rero ndagira ngo mbahereze iyi mitoma, mu by'ukuri muraza kunogerwa kandi muraza kuyikunda cyane. Twabazaniye rero imipira mwebwe mugize umuryango wa Channel Natasha Kiza. Nizere yuko mu by'ukuri muranezerwa kandi mukagubwa neza kubwo kwambara uyu mupira usobanuye ibintu byinshi cyane ku muntu waba ufitiye amarangamutima. Ni ikimenyetso kidasanzwe uba umweretse yuko mu by'ukuri warangije kumwimika mu mutima wawe. Uyu mupira rero dushobora kubagezaho aho mushobora kuba muherereye hose, waba uri i Kigali hari nimero ndaza kuguha, ndetse niba uri mu ntara nabyo hari nimero ndaza kuguha wabasha kuba wahamagara cyangwa se ukohereza ubutumwa bugufi kugira ngo ubashe kugeraho. Wanyandikira kandi kuri Instagram na Facebook nabyo kugira ngo umbwire niki washimye muri iyi mpira kugira ngo ubashe kukugeraho. Murakoze rero, mushyigikire iyi channel mwambara iyi mpira mu by'ukuri kugira ngo twamamaze urukundo, twubaka umunsi ku wundi aho kugira ngo rusenyuke. Murakoze rero, mugire ibihe byiza, mwibukiye kugura imipira uyu munsi. Reka rero turebe aya magambo uko akurikirana. Rukundo rwanjye, mutima wanjye nihebeye, ndifuza iyaba buri munsi hakabaye uyu munsi, hakabaye heza nk'uko ugaragara. Iyaba nahagarikaga kugutekerezaho ariko ntibyashoboka, ni nko kubyira Imana gukuraho ikirere, ntiyabikora. Wari uzi yuko nkunda buri gice cyose kigize umubiri wawe? Mukunzi nkunda, uko byagenda kose uzamura iruhande. Nzagukunda nkurinde, nkubere imbaraga mu gihe ucitse intege. Urabizi yuko ngukunda cyane. Ese waba uzi impamvu mporana inseko n'umucyo mu maso yanjye? Ni wowe mpamvu ibitera. Ntumva mu bitekerezo, iteka turahorana. Ni wowe nzozi ndota, ni wowe ikintu cyiza kimbaho nkahora ngutekereza buri segonda. Mukunzi wanjye, navuga amagambo ibihumbi byinshi ngutaka, nkubwira uko ngukunda, hakubwira uburyo wantwaye roho, ariko n'impamo ntago byaba bihagije kuko navuga bukira ndetse bugacya. Byasaga n'igitangaza cyagiye duhurira hahandi ariko noneho byarahindutse, ntituzongera guhura, tuzahorana iteka ryose. Wanyigishije igisobanuro cy'ubuzima, iteka narabivangaga kuko nari nzi uko kubaho biryoha kugeza duhuye. Urukundo ubuhari iyo mbyutse, ndetse unamfasha no kuryama. Uri nk'indirimbo yanjye ya buri munsi, sinjya ngushaka ngo nkubure. Uruko igihembo gikomeye cy'ubuzima ni ukubona useka mu gihe umbonye, utabitewe n'icyo mvuze ahubwo kuko umbonye. Bizahora bimpamiriza ko unkunda nk'uko nanjye mbigukorera. Mayi mutima, nibinsaba kurira umusozi nzabikora. Uko ibirometero bizaba bingana kose nzabigenda.
niyo byaba ari inyanja nini nzayoga aho uzaba uri hose nzakambakamba kandi magere nzabikora kugira nguhe ibyishimo utigeze ubona ahandi kandi kugeza ubu nzi ko naho byagusaba gupfa utakwemera gukora icyambabazi ngi rero imitoma narimba fitiye uyu munsi icumi gusa ariko nkaba mfite n'iyindi nanze kubifatanya byose kuko ni byinshi ntago wabishyira mu mutwe umunsi umwe ariko buriya niba ufite nk'agapapuro wabyandika noneho niba ukeneye video yindi ya kabiri wambwira hasi muri comment ijambo rimwe gusa yego kugira ngo mbashe kuguhereza imitoma yindi isigaye yazagufasha mu by'ukuri guhora ufite amagambo iteka mu gihe wegereye umukobwa wakunze aya magambo aba meza iyo uyabyiye uwo wihebeye ukamwereka uko umwitaho ukamwereka uburyo umukunda cyane aya magambo atuma ahora gutekereza yabyire uwo wihebeye kandi ubivuge mu byukuri bivuye ku mutima ushobora kumuhamagara ukamuganiriza cyangwa ukamusaba ko muhurira n'ahantu muri makeya kakoresha ijambo kurindi cyangwa se ntubivuge byose umunsi umwe cyangwa se ukabyohereza rimwe na rimwe yes ya niba ukunze video y'uyu munsi ibuka wihe thumbs up ikindi unkore ukore share ku bantu bashobora kuba bakeneye amagambo nk'aya ngaya ikindi usigire igitekerezo cyawe niki wumva wifuza ko twaganiraho ubutaha aho hasi muri comment yes nibyo ngibyo rero imana ibarinde aho muri hose nizere ko mwanugiwe cyane ni video y'uyu munsi naho ubutaha ciao ciao bye bye.